ndagusuhuje ndetse nkwifurije ibihe byiza wo ukomeje gukurikira televiziyo yacu ya Memo Films. Iyi ni televiziyo ikugezaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye birimo amakuru y'abastar, inkuru zisekeje ndetse n'ibindi. Uyu munsi bwo ngarutse mu kiganiro ni muntu ki. Iki ni ikiganiro kikugezeho byinshi bigiye bitandukanye ku byaranze ubuzima bw'umustar runaka, yaba hano mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Wowe nta kindi usabwa, manuka ho hasi ku ijambo ry'umutuku handitse subscribe, maze uhakande, ukande no kukazogera, maze tujye tuganira mu biganiro bya buri munsi. Ngo hayikaze, twitwa Memo Films. Biragoye cyane kuba bukurikira entertainment yo mu Rwanda ukabutamaze iminsi myinshi wumvira izina Uwicyeza Pamella. Uwicyeza Pamella, umukobwa w'ubwiza ndetse n'ikimero gitangaje, yatangiye kuba ikimenya bose mu mwaka w'2019 ubwo yitabiraga Missrwanda ya 2019, akundwa n'abatari bake bamuhundagazaho amajwi. Nubwo itari inkuru yatuzinduye kugaruka kuri iyo Missrwanda, uti ni iki kituzinduye? Ni umuhango bifuzaga kuba mu ibanga rikomeye, ndetse abatumiwe bamburwaga telefone mu rwego rwo kwirinda ko amafoto yakwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga cyangwa mu bitangazamakuru. Gusezerana kwa Pamella ndetse na Mugisha Benjamin hari ku itariki ya 31 z'ukwezi gushize. Ese uretse kumenya ko ejo bundi yasezeranye mu mategeko n'umukunzi we, se niki kindi waba uzi kuri uyu mukobwa umaze kwigarura imitima ya benshi? Nguhaye ikaze mu kiganiro cyacu kandi cyanyu. Ni muntu ki? Ese Uwicyeza Pamella ni muntu ki? Yavukiye he se? Yakuriye he? Afite imyaka ingahe? Ni muntu ki? Uyu mukobwa wamaze no kuba umutegarugori yabonye izuba ku itariki 31 Mutarama mu mwaka w'2000, avukira Kicukiro. Avukana n'abana bagera kuri batandatu barimo Sonia mukuru we wanamuhaye igitekerezo cyo kujya muri Missrwanda. Nyuma y'iminsi 7 avutse iwabo bamuhaye akazina ka Uwicyeza Pamella. Ubuzima bwe bw'ubwana ahanini yabumaraga kwa sogokuru we ahazwi nko mu Gatenga mu karere ka Kicukiro, ari naho yaba yarize amwe mu mashuri y'amatoya. Gusa nanone yakunze kuba mu karere ka Kayonza kuko ariho mama we yakoreraga. Yakuze yumva aziga ibijyanye n'amahoteli ndetse n'ubukerarugendo. Mu buzima busanzwe uyu mukobwa akunda kwirira gafiriti n'akaboga ndetse n'imbuto z'inanasi n'imineke. Mu mwaka w'2019 yitabiriye irushanwa rya Missrwanda. Nk'uko bigaragara n'umwe mu bitabiriye irushanwa rya Missrwanda bahabwa amahirwe menshi aho yari afite imyaka 19. Reka tuvuge gatoya ku byaranze Miss Pamella muri iryo rushanwa. Ni iki kuri wowe cyagashya urusha abandi muri abo bakobwa? Nakoze nta kintu kinini cyagashya narusha abandi bakobwa, kuko naho uko wabibonye bose barashoboye kandi ni beza. Nta kintu mbarusha wenda sibye kumva ko nshoboye. Ni ikibazo kiri very tricky, niyo mpamvu nguteguje mbere kugira ngo nawe nsubize neza nta kibazo kirimo. Icyo ugaragayeho uhuje n'undi mugenzi wawe umwe nuko like imiterere yanyu mwese mufite like bivuge mu buhe buryo mufite ibisabo, niyo niteme yamenyekanye cyane. Urumva yari ari turufu uri buzokoresha gute muri irushanwa? Urakoze, iki kibazo kiragoye. Ntabwo nzi ikintu nakoresha kuko nanjye uku niko nisanze. Wasanze ufite? Yego, niko nabisanze. So to use it's like nagenda nk'abandi, nakoresha, nakwambara nk'abandi, so it's something natural. Nabanga ririmo. Uwicyeza Pamella yisemo kujya guhatanira mu ntara y'Amajyepfo, ahanini ngo kubera ko abantu bari baramuteye ubwoba yuko muri Kigali bigoye gutsinda. Ni umwe mu bakobwa abatowe cyane kuri SMS, dore ko yasoje ku mwanya wa gatatu mu matora yaho kuri SMS akurikiye mwise neza Josiane na Nisha Keza, ndetse bivugwa ko benshi mu basore ariwe batoye cyane uyu nyine Uwicyeza Pamella.
Umushinga we wari wo kurwanya inda zitateguwe ziterwa abana b'abakobwa. Uwicyeza Pamella yitabiriye irushanwa rya Missrwanda 2019 ahagarariye intara y'Amajyepfo. Afite imyaka 19 n'uburebure bwa metero 1.71, agapima ibiro 68. Nyuma yaho gatoya nabwo yitabiriye indi rushanwa ry'ubwiza nyafurika ryitwa Miss African Zuri Queen. Nyuma yo kubikimenya bose abikesha ayo marushanwa yaba Missrwanda ndetse na Miss African Zuri Queen, uyu mukobwa yakomeje gukundwa. Nyuma benshi baza kumenya ko akundana n'icyamamare mu muziki nyarwanda The Ben, wahaye ibyishimo batari bake kugeza amaginga yangaya. Wakwibaza uti ese urukundo rwa Miss Pamella na The Ben rwaba rwaratangiye gute? Ubundi mu ma interview yakundaga gutanga yavugaga ko ubwe aramutse abyaye nashake aribwo byamubera byiza, nubwo ibihari abashatse kubyuririraho bagashaka kumara bikabamuvuga nabi. Nyamara ibi siko byagenze. The Ben na Miss Pamella batangiye gukundana mu mwaka w'2019 ariko ntibahita babibishurira itangazamakuru. Mbere yuko The Ben asubira muri Amerika, yabaje kujyana na Miss Pamella muri Zanzibar bajya kwizihiza urukundo rwabo bitaruye rubanda. Mu Gushyingo mu mwaka w'2020 bombi bajyanye muri Tanzania, bishimangirwa n'amashusho The Ben yashyize ku rukuta rwe rwa Instagram. Urukundo rw'aba bombi rwakomeje gukura ndetse rukomeza no kogera. Kuwa 17 Ukwakira mu mwaka ushize w'2021 mu kirwa cya Maldives, nibwo The Ben yatereye ivi uyu mukobwa w'uburanga buhebuje. Amafoto yabo yacijikanye cyane ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko urubuga rwa Instagram. Gusa mbere y'uko ibi biba, mbere yaho gato ubwo The Ben yizizaga isabukuru y'imyaka 33 y'amavuko hari kuwa 9 Mutarama mu mwaka 2021. Pamella yanditse kuri Instagram amugaragariza urukundo yifashishije indirimbo y'uyu muhanzi yitwa Roho Yanjye, maze ikurikiza amagambo ashimangira urwo mukunda. Yashyize agace gato k'iyi ndirimbo aho The Ben abagira ati: "Mi kiganza dusekane we wahize bose nkubona mu marembo nk'iyumanganya." Ashyira andi magambo ati: "N'umutima nk'uwawe ukwiye isi n'akamenyetso k'umuntu wambaye ikamba ry'ubwami." Nyuma yagize ati: "The Ben ndi umufana." Kuwa 13 Mutarama mu mwaka 2021 nabwo Uwicyeza Pamella yongeye gushimangira urwo akunda The Ben akoresheje ifoto bafatanye umubiri ku wundi, yaje no guteza ururondogoro mu bakoresha imbuga nkoranyambaga. The Ben yabwiye Pamella ko amukunda cyane mu buryo atasobanura. Nk'uko twabivuze, ibihe byakomeje kwicuma maze ku itariki ya 17 Ukwakira mu mwaka ushize The Ben atera intambwe nshya imuganisha ku kubana n'umukunzi we Uwicyeza Pamella, nuko ashinga ivi amusaba kumubera umugore, maze undi nawe atazuyaje arambura ikiganza The Ben amwambika impeta. Muri Mutarama uyu mwaka Pamella yujuje imyaka 22 y'amavuko, aha naho The Ben yayimwifurije mu buryo budasanzwe. Yamenyo ya ruguru kakatinze kazaza kageza aho karaza. Ku itariki 31 ukwezi gushize kwa Kanama uyu mwaka, umuhanzi The Ben yasezeranye mu mategeko n'umukunzi we Uwicyeza Pamella mu muhango wabereye mu murenge wa Kimihurura mu karere ka Gasabo. Uyu ni umuhango bifuzaga kuba mu ibanga rikomeye nk'uko twabivuze, ndetse abatumiwe bamborwaga telefone mu rwego rwo kwirinda ko amafoto yakwirakwizwa hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga cyangwa mu bitangazamakuru. Icyakora nubwo babyifuzaga gutyo, ibyo byaranze amafoto atangira gukwirakwira na mbere y'uko umuhango utangira. Ntabwo yaparitse kure, ni communication zitarizo. Hey.
Aho umuhango wabereye hari huzuye abantu benshi bahuruye baje kureba gusa umutekano wari wakajijwe. Ibyo kugira ngo bibe, The Ben yari amaze igihe ashyirwa igitutu na bamwe mu bafana be bamubaza igihe azafata icyemezo cyo gushaka umugore. Bamwe bamubwira bati ahejeje umwana imihanda, cyane ko ari muri bamwe mu bakundanye ari ibyamamare. Aha bavugaga hanini barebeye ku nshuti ye y'akadasoka Medi washakanye n'umunya Ethiopia Mimi Mefran. Icyo twabifuriza The Ben na Pamela ni ukubabwira tuti Imana izabubakire. Mu buzima busanzwe uyu mukobwa Uwicyeza Pamela avuga ko akunda kurya inyama ndetse atita cyane ku kuntu zitetse, agakunda n'ifiriti. Afite impano ikomeye mu gukora makeup. Ni umukristo usengera mu itorero rya Zion Temple. Akunda cyane umuhanzikazi w'umunyamerika Rihanna ndetse akunda no gusoma ibitabo. Akunda gukoresha urubuga nkoranyambaga rwa Instagram cyane cyane ko akurikirwa n'abarenga 253,000, nyamara afiteho post 110 zonyine. Ngibyo rero muri make ibyaranze ubuzima bw'uyu mukobwa wamaze no kuba umugore Uwicyeza Pamela. Akaba afite uburanga buhebuje ndetse agakundwa n'abasore benshi cyane. Uramutse ufite igitekerezo cyangwa inyunganizi waduha, wanyura aho hasi muri comment watubwira umuntu tuzagarukaho ubutaha, maze mu kiganiro gitaha tukazamukuvira imuzini muzingo. Aha ni naho nsoreje ikiganiro ni muntu ki cy'uyu munsi. Nongera kugusaba gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byose tuba twabateguriye. Twitwa Memo Films. Mukomeze kugira ibihe byiza.